Omukaza, omukaza. Nasema nini? Unagamba ki? C'est ça, c'est ça, c'est ça, comme ça, jamais la vérité. Njyewe rero nge nzi indimi nyinshi. Nge natembereye isi. Nagiye Togo, Uganda, Kenya, Tanzania. None se Uganda byanze? Uganda se abantu benshi ko bavuga ko ngaho imibereho byanze gute? Mba ndabona nta kigenda cyaho. Byanze neza neza. Hano mu Rwanda rero hari akabari ka danger, urumva bakita muri rimwe, muri mukubita umwice, muri yewe muntu. Urumva turagenda, hari umusaza, hari igisaza nyine cy'igagari cyafunguye akabari, ariko gifite amafaranga. Ibyo ni byo nshaka. Ibyo nibyo ushaka. Nimba ukoreye amafaranga, nimba uhembwa, uzaza umuha nk'umuntu nyine wakurangiye akazi, nta bintu by'imikino. Ntabwo tuzanganya, ariko Ntabwo tuzanganya, oya. Nimba tuzaza dukora ugahembwa nk'10,000, uzazuma 5000. Ntari. Naribi. Ubwo rero turagenda, wowe mvuga yuko nyine uvuye Uganda, abantu mansure fresh. Urumva icyo gisaza tuyagikuremo, habaye n'abasinzi bazazamye, wumve ngo abari muzuri si tubyumvikanye. Tugende rero. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Hakira sha, ikigage kiraryoshye, niko he? Ni ubuki, ni ubuki, ni ubuki. Ni gake udasinda ariko. Oya oya, ni ubuki. Iki kigage rwose ahantu bakengera bazi. Kamirika. Kiba kiryoshye, njye nanga ikigage kiryoshye. Wumva ahantu rwose umuntu uzahora ukenga rwose shakira iki kigage. Mwiriwe, mwiriwe. Sha, muraho? Mukomere, mukomere. Ikigage sha. Muraho neza? Wacyumvishe ikigage? Ate mugabo? Muraho, muraho. Harimo agashera se ko numva naka? Shakira rwose. Ikigage, hari ikigage hano. Harimo agasembuye. Kirimo ko numva numye. Oya, naba agasembuye. Sha, hano hari ibisembuye. Hari ikigage kiryoshye cy'ubuki cy'umwimerere, ntabwo ari bya bindi by'ibitwaro, ni ikigage kiryoshye. Somaho wumveho, muraho, ugira ubwoba, somaho wumve. Barabambye ngo Ni ikigage kiryoshye cy'umwimerere cya, nanjye mpasomeho rwose. Niko ye? Aka ni agashera. Niko ye? Kuvuga. Ntabwo bisembuye ibyo ngibyo. Nari mvuye kwa Akira sha. muganga, uri kumva? Niko ye? Bambwiye ngo Ni ubuki, ni ubuki, somaho wumve. Ariko hano ko agashira nako. N'abatambaza. Tuno duhari utwonyi tw'utumeze so niho byatugera neza wawu. Ariko ko mutanyishyura sha, ko mutanyishyura? Agako ni agashera. Aba hano muri abo. Niwane. Yewe wa mugabo, uraho ese nawe byarangiye bajemo? Oya, njye ntabwo mbari, nari mvuye kwa muhanda. Mwategereje kuko n'umuhungu umeze neza. Ba, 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 ba. Niko ye sha rwose, ikigage kiryoshye ko ndabibonye kagutse pe. Njye nimba nta gashera karimo, reka. Hano tutumva bya biryo. Yasangiye neza abantu babi. Bavamo umeze nabi yaratsomeye. Ariko baragusomya, niko ye? Ko ntinabona n'umunsi n'umwe ugura, ubundi bagusomya kubera iki? Waka abakiriya banjye inzoga biguriye, ikigage biguriye, ni ukubera iki? Omukaza, omukaza. Nasema nini? Unagamba ki? C'est ça, c'est ça, c'est ça, comme ça, jamais la vérité. Njyewe rero nge nzi indimi nyinshi. Nge natembereye isi. Nagiye Togo, Uganda, Kenya, Tanzania. None se Uganda byanze? Uganda se abantu benshi ko bavuga ko ngaho imibereho byanze gute? Mba ndabona nta kigenda cyaho. Byanze neza neza. Hano mu Rwanda rero hari akabari ka danger, urumva bakita muri rimwe, muri mukubita umwice, muri yewe muntu. Urumva turagenda, hari umusaza, hari igisaza nyine cy'igagari cyafunguye akabari, ariko gifite amafaranga. Ibyo ni byo nshaka. Ibyo nibyo ushaka. Nimba ukoreye amafaranga, nimba uhembwa, uzaza umuha nk'umuntu nyine wakurangiye akazi, nta bintu by'imikino. Ntabwo tuzanganya, ariko Ntabwo tuzanganya, oya. Nimba tuzaza dukora ugahembwa nk'10,000, uzazuma 5000. Ntari. Naribi. Ubwo rero turagenda, wowe mvuga yuko nyine uvuye Uganda, abantu mansure fresh. Urumva icyo gisaza tuyagikuremo, habaye n'abasinzi bazazamye, wumve ngo abari muzuri si tubyumvikanye. Tugende rero. Twahageze. Twahageze rwose. Ni karibu, ni karibu. Ni hano. Yewe ncuruza ikigage. Jewe ndarenze umunsi do. Reba ko do. Sha, yego mwana, yego mwana, ye. Do kuva mu gihugu cya Uganda. Niko ye, umukuye he so? Njyewe se uyu ni umugande nyine aramansura mu kimansuro mu gihugu cya Uganda niho amansurira. Nanjye mfite akabari kanjye, ndumva do. Aba reba. Abantu babaye. Izi ni inkubiswi, izi ni inkubiswi. Niko ye. Ngaho rero. Numva none muduhe umwanya nari rwose. Hafi hafi. None se. None se. Niko ye. Ubwo none se. Ako mbona ubwo urashaka akantu nakumvishe baguhe ariko nta soni. Niko ye mumperesha. Nta kibazo. Yewe. Ako mana. Yewe. Ariko iki kigage uzi ko wagira ngo bashyizeho amaganga. Harimo ubuki, harimo ubuki. Harimo ubuki. Harimo ubuki. Yasamyeho nkumva wagira ngo ni inkari. Hoya harimo ubuki. Imbugangamo shaka. Imbugangamo tuzaguteza rero. Njya nkora genda umva. Yewe. Yewe ariko mana. None se. None se wa mugabo. Mperuka bavuga ngo genda ubwiriza musanze nawe mugabo. Reka njye nari nje gushaka akantu k'agashira ngo kanengere, nari numye. Wari wumye? None se muze, reka rero nkubwire. Urabona kugira ngo akabari kawe gatere imbere gakeneye abakobwa nk'abo. Njye ninkuzanira abakobwa bagera muri 5 uzamemba angahe? Umva reka nkubwire. Uyu nguyu we rwose ni uwanjye byaragiye. Ni uwawe? Ni uwanjye byaragiye. None se ahubwo wowe reka nkwereke. Nunzanira umukobwa abandi bakobwa 3. Umva cha uzajya uza baguha inzoga winywera. Njyewe urahita uma kontara yuko nzaza nka uzajya uza unywe witahire, ntabwo uzajya unyishyura. Nkanywa ikigage urumva nkarya nkanagangikamo hano. Hoya nta kibazo, icyokezo ibyo bazabatekamo byose bazaza babima, bazajya baguha mucuma. Nuko rero munzanire umva aba ikindi mwese mumukomeze munywe ngendesha. Ariko se ku mundi mucanywa habuze iki? Niko ye habuze iki ko mutanywa? Reka ubundi nkubwire. Hano harimo ikigage kiryoshye. Wa mugabo witwa Kibonko uramuzi? Njye ndazinywa rwose. Murabi baguhe icupa, baguhe ikigage winywera. Uyu munsi ndabasengerera, baguhe winywera. Reka mbe ngiye mu nzu urumva ndaje. Ubundi wa mugabo komeruka kambe nigendeye, komeruka kambe niviriye muri atarari. Reka mubaze muraganira. Komeruka ucuruza inkoko yaje kugenda gute? Inkoko narahombye. Warahombye se? Ibyo ariko nakubwiye njye buriya amafaranga yanjye yose zahano nyajyana mu biryabarezi niho nunguka. Iyo nyijyanye mu kiryabarezi kikayarya kibiba imbaraga zo gusakisha andi. Njye ntabwo nayajyana mu kiryabarezi. Niho rwose nyajyana. Njyewe nibwo buzima nibera. Shuni arihe? Shuni wa uri aricaye. Shuni arihe? Shuni ni ibiki? Shuni yagiye atanyishyuye. Hangane bwa. Yagiye atanyishyuye. Wa undi wari wicaye hagiye. Ntabwo azakwishyura, azabakwishyura. Ntabwo azayampa. Shuni ndamuzi. Bizi nakuzaniye umukobwa kuva mu gihugu cya Uganda, genda umuganiriza. Ubu turajena ntugire ikibazo. Urayampa amafaranga ye? Nta kibazo. Nta nganirize. Naho rero njye urumva nakubwiraga njye narakize. Ubu narakize. Waje gukira. Ikiryabarezi cyaranyijije. Nimba mbonye 100 ndishyiramo. Nimba mbonye 10 ndishyiramo. Iyo kiyandiye nkagira nkashaka ati ubu mfite amadeni mu gasozi. Dore wowe uyu si umwe kwa mwene Kibura hano ruguru kwa mwene Mabyaro. Kwa na Mabyaro ntabwo muhaza ariko kwa Rubyaga. Si wowe se? Si wowe kwa Rubyaga. Iso sinatangiye kubyihakana. Kwihakana ariko so gutari agiye kwihakana se kandi. Nibyo mvuga. Ntabwo muzi uwo muntu. Utangiye kwihakana se? Nibyo nibyo mbabwira. Nibyo umva muceceke. Je Kibonke muramuzi? Kibonke wa mugabo. Ndamuzi. Kibonke buriya naramukijije naramuremeye. Namuhaye isumbira igishanga. Muha ingurube. Muha icyana cy'imbwa n'ikibwejo. Nta wamuhaye. Muha amabya ya kuku. Namuhaye ibintu byinshi cyane. Gusa ibyo bintu byose wari ubifite ku buryo ubimuha. Nari mbifite. Ibintu byinshi. Naramuhaye muremera. Reka mubaze, nta n'inka wamuhaye nta. Inka ariko yiki. Nanjye uzampa inka rero. None se wasigaranye iki? Njye Wasigaranye mfite buri kimwe. Njye ndi umukire, narakize. Nawe ndakuremeye. Niwe se. Uyu nguyu si cyane ntabwo ari uyu nguyu. Ubu bwose tuzi. Pasiteri nawe Kamera komera. Kamera komera. Curura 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 kira curura. Urumva ibintu buri kumbwira undi munideri uzanyishyura rya. Eh? Uzanyishyura rya. Urumva ikibazo gihari. Wa mugabo kandi. Urumva? Kandi ari wowe yahaye inka. Kandi yarakuremeye ahubwo. Kandi yaraguhaye. Yakuremeye sumbire yakuremereye. Oya muceceke muceceke. Muceceke. Ariko yararimo arabirarira hose. Murumva ikibazo gihari. Muri iyi minsi narakennye. Nagiye ahantu bita mu Kamenge. Umukobwa aramansurira, aramansura, agera hasi arongera arazamuka. Yababa we! Nari nahembwe, utwo nari nahembwe twose. Nahise rumukubita, turagenda turanararana. Uzi ibintu yankoreye? Twarararanye, abyuka yanyibye, yanyibiye n'inkweto, urumva? Ese ibyo bintu bya nayo bikaba bihuriye n'ideni. Njye nyine baranyibye. Barakwibye kandi unyeneye yuko unyishyura. Ibyo bintu uranyishyura gwe. Banga ngo mayodo bingi ndaya. Hano haba ikigage kiryoha. Ibyo bihuriye n'ideni ryawe. Ukase Norvege hose. Ukajya muri Karama hose. Hano niho hambere haba ikigage kiryoha. Ugomba kunyishyura cyangwa ntabwo unyishyura. Urumva? Ndakugurira ikigage umanuka makurangire neza. Oya reka neko kakura. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura. Uri muri rara mu bagabo ngo wanga ngo waranga. Umugurire n'imbeba, umugurire n'imbeba. Baguhaye Ako ni agasuzuguro. Baguhaye imari yawe. None se umva nyine. None se cya gisaza kiri he? Cyahe? Cya gisaza gikora mwanga. Ariko wagiceceka. Wowe upima. Wowe upima. Wewe upima, wewe upima. Wowe bwayo yamye. Bano bagabo baratubeshya. Wowe upima. Bari kuvuga ngo yaremeye. None se ugira ngo sigaye ncuruza n'abakobwa. Ariko bidakwiye yuko utari bunyishyure, mubanze muhamagare icyo kigabo cy'ibigage kinyishyure. Wowe nugira ikibazo. Kigere vuba vuba. Nugira ikibazo rwose. Nsigaye ncuruza n'abakobwa, ncuruza ndanacora. Ubu nshobora kukujyana muri Kongo. Nkakujyana no muri Uganda. Urumva? Utarinze utega ngo indege nta na pasiporo nta n'indangamuntu. Uyu munsi ndabitaho. Uyu munsi ndabitaho. Wewe mugabo. Mwabibonye ko nahageze. Amafaranga yanjye yazane mu ntoki kuko ntabwo mbwira ngo wakubise. Reba abakiriya buzuye iwawe. Reba abakiriya. Reba abakiriya. Genda ibyo ndimo ndamubwira. Zawe rero ntabwo byimfata. Umuntu nzaniye ni bwoko ki? Uyu muntu nzaniye ni bwoko. Uyu muntu usinyira ibyo ndase ngo hano siko yavuze. None warasaze. Oya oya oya. Ninde ugukodesha hano? Niko. Ninde ugukodesha hano? None nje nta mafaranga nakuhaye se y'inzu. Nakwishyuye amafaranga mwishyurire. Mwishyurire. Umva wa kigabo. Ntuzanteze abantu. Abo bazanye. Umaze gukuramo bazanye. Umva umaze gukuramo utuntu tubiri. Abakobwa nagutumye abakobwa. Sinabazanye se? Sinabazanye. Sinabazanyira. Bari hehe? Nta mukobwa nazanye. Cyangwa uramuriye sha uramuriye. Mugabanye imikino. Uwo mukobwa hano, uwo mukobwa kandi namuzanye hano. Ni umukobwa mu gihugu cya Uganda. Ni umumansuzi wa Muramanzi. Urumva? Umva. Reka nkubwire, umva muze, ntabwo uri bunyire. Turakizwa n'ubuyobozi. Turakizwa ubuyobozi nibwo budukiza. Njyewe ndi umucuruzi w'abakobwa. Reka mbabwire. Muceceke. Kabiri kose ibigize. Mbona bihita, mbona bihita. Ewe we muyobozi. Nakwiyamye muri uno mudugudu. Akira se amafaranga yanjye mfite ikigage kiryoshye. Niho abantu barakinywa bakishima. Iyo abantu bose bicaye aha ngaha baje kundeba. None ndebera. Ibintu mbona bihita bankorera. Bibaye inshuro ya kabiri. Mufatira kuri uno musaza. Uyu musaza ntabwo njya mu kigage. Jewe ariko reka yaraje aranshuka ngo azazane abakobwa. Erega nize karate. Njye nize karate. Umva we. Ubwo bugoryi ntabukumaramo. Oya. Izo karate wazivugira kuri sitasiyo. Uwo mukobwa mbona bihita yazanye. Uwo mukobwa ngenda mu jya urumva ikibazo gihari. Umva muyobozi. Iki kigabo. Uriya mugabo aduha icyo kunywa tukanywa tukishima. Uriya mugabo yitwa Kirimvu. Kirimvu uriya ni umunyamahoro muri uwo mukobwa n'amabyariro ntabwo. Urabizi yuko uriya mugabo andi mideni. Ariko yandi gati. Ubundi wowe muri uno mudugudu uko nakuze wowe uruwahe? Ntabwo wamenya Uyu kuko njye nubakiye yaturuka mu Kigali. bimonyo pfiriya. Waturutse mu bimonyo? Uzasubire mu bimonyo. Hano ni kwande? Ndararagusubije. Yatuye rwa bijojo. Ntabwo nicyo kigage muragihomba. Njye reka Nicyo nkubwize kigage ukuri. muragihomba. Reka nkubwize ukuri. Ese ibyo ndi kubabwira muri kumwe. Ariko reka nkubaze. Ubundi Amafaranga reka yanjye nkubaze nyereza wowe amafaranga ubundi yanjye. wowe Icyo ni icyahe? Ibyo wanywereye. Kubera wa mugabo kandi Ibyo bintu.